ariko imana yawe yazambera imana yanjye munyikirize amen guru rugendo rwo guhinduka ni ugutangira gutekereza Kristo ni ugutangira kumva Kristo ni ugutangira kumureba kandi ari kure ni ugutangira kumva imitekerereze ye iki gikorwa nta wundi muntu wakiha umwuka wera niwe ugitanga imbaraga zigukura mu isi kandi n'isi ikakuvamo Amibande abacishishwe n'ubuntu kugo kwizera Haleluya Basara bagira niteka dos Eva zambi kwa maka yine Eva zambi Nibane Nibane Abacunguwe n'amaraso ya Yesu Haba nibane Igirana n'Imana Aho niho umurimbyi yavuze ngo mubwire byose bikugoye Imana iragukunda ntabwo izaguhana Izo ni imbaraga z'agakiza Nafashijwe mwe bagasoma dosiye z'abandi bagasoma dosiye z'abandi bakazisoma bakazisoma iyawe bakayitaruka agakiza kakakubwira ngo shaceka kiranuka kubera agakiza amashyi menshi kwa Yesu ya ha ntabwo dukiranuka kubera amahame y'inaha dukiranuka kubera amahame yo mu ijuru ibyo yavuze Imana nibyo Hari abantu baba muri Amerika y'Amajyaruguru. Imana idashobora guha amafaranga. Kuko amafaranga bayabonye. Bashobora kurimbura isi. Kubera bafite imbaraga z'agakiza. Ariko imbaraga zisa naho zicuriritse. Zidashobora kureremerera igihe. Imana idufashe. Twongeye kubahereza ikaze bakiriya beza. Buri inyama ni ikiribwa kiribwa n'ingeri zose zinyuranye cyane ko ari ingenzi mu mibereho yacu nk'abantu bikaba kandi akarusho igihe utibagiwe amafi ku biribwa byawe bya buri munsi aho ni ku ruhande rw'abadakunda inyama ariko urugwiro baca tubafite inyama nziza zihariye umwanya wari wose wabona uzishaka hari amafi y'amanyarwanda meza utasanga ahandi hazwi nka muhazi inkoko z'inyama n'inkoko z'inyarwanda benshi bakunda cyane hamwe ariko na Thomson Hari n'ibinono ku bakunzi b'isombe nitwabibagiwe ibi byose utugannye ubihabwana urukundo rudasanzwe hari kandi n'inyama zitwa bihandeshe izi n'inyama ziseye ni ku bakunda gukora ariko ibijyanye n'isambusa n'ibindi byinshi reka twizere ko mugiye kutugana muri benshi kubera ko ibyo dutanga birihariye mu buryo bumwe cyangwa ubundi kutugana ni byiza ubundi tukabaherezanya urukundo byinshi mu byo dufite ikaze kubera ko ibyo dutanga birihariye mu buryo bumwe ryawe usengeye umukozi wawe kugira ngo umukoreshe iby'ubutware turamusengeye kugira ngo avuga abwirijwe nawe kandi iteraniro ryose rihabwe umugisha ibikorwa byose bibe ibyo guhesha izina ryawe icyubahiro tubishimiye mu izina rya Yesu amen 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 Haleluya haleluya Yesu ashimwe cyane Imana ihabwe icyubahiro muri Kristo Nitwa Joseline Mukatete ndu mu Kristo wo mu Gatenga ndu mukobwa Ndashimira Imana ko inyemereye guhagarara imbere y'iteraniro Nari maze igihe kitari gito Nari maze iminsi rwose Ntabahagarara hano imbere Turashima umwuka wera wabikoze akaturarika anyuze mu bayobozi bitorero Imana iba umugisha abayobozi mwagize neza kudutekereza Imana iba umugisha dusabiye umugisha baje mu nzu y'Imana gutaramo uyu munsi umunsi umenyerewe ariko umenyerewe nyine nk'umunsi w'itorero ntumenyerewe ku bwawe Imana ikurinda amajya n'amaza kugira ngo uze gutarama n'ubuntu bugeretse ku bundi Imana yagize neza rero kubarinda nanjye kandinda umwami ahabwe icyubahiro
Reka dusome amagambo y'Imana Imana yashyize ku mutima wanjye maze iminsi mbizi ko nzaza. Twagize igihe cyo gusenga no kubaza icyo Umwuka Wera ashaka kuganira namwe uyu munsi. Reka twumve icyo Yesu yatanze kugira ngo tuganire n'itorero. Igitabo cya Rusi, igitabo cya Rusi igice cya mbere murongo wa 14. Igitabo cya Rusi Rusi 1:14. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Aravuze ngo barongera batera hejuru bararira. Orupa asoma nyirabukwe, Rusi we amubaho akaramata. Nawo maravuga ati dore mukamugabo wanyu asubiye mu bwoko bwabo no ku mana ye, nawe usubireyo ukurikire mukamugabo wanyu. Rusi aramusubiza ati winyingingira kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira, kuko aho uzajya ariho nzajya, kandi abuza aho uzarara niho nzarara. Ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye, Imana yawe niyo izaba Imana yanjye. Aho uzagwa niho nzagwa bahamambe, nihagira ikintandukanya nawe atari urupfu, Uwiteka azabimpore ndetse bikabije. Abonye yuko amara amaje kujyana nawe arorera kubimubwira. Amen. Yohana 6 mu butumwa bwiza kubwanditswe na Yohana igice cya 6 mu isezerano rishya. Ubutumwa bwiza kubwanditswe na Yohana igice cya 6 murongo wa 65. Yohana 6:65 mu butumwa bwiza. Dusome mu izina rya Yesu. Aravuze ngo nuko aravuga ati nicyo cyatumye mbabwira yuko hatari hubasha kuza aho ndi keretse abihawe na Data. Benshi mu bigishwa be bahera ubwo basubira inyuma barorera kugendana nawe. Yesu abaza abigishwa be 12 ati kandi namwe murashaka kugenda? Simoni Petero aramusubiza ati Data buja twajya kuri nde, kari wowe ufite amagambo y'ubugingo buhoraho, natwe tukaba twizeye yuko uri Kristo uwera w'Imana. Amen. Dusome mu rwandiko Petero yanditse rwa kabiri igice cya 2 murongo wa 20. Rwandiko Petero yanditse rwa kabiri igice cya 2 murongo wa 20. Rwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya 2 murongo wa 20 ni page ya 242 muri izi Bibiliya ntoya. Dusome. Niba kumenya neza Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza kwarabateye guhunga bakava mu byisi byonona maze bakongera kubyizingitiranirizamo bikabanesha, ibya nyuma byabo biba birushije ibya mbere kuba bibi, icyajyaga kubabera cyiza iyaba batigeze kumenya inzira yo gukiranuka biruta ko basubira inyuma bamaze kuyimenya bakareka itegeko ryera bahawe. Ibyaba yasohoyeho nibyo uyu mugani w'ukuri ngo imbwa isubiye kubirutsa ibyayo kandi ngo ingurube yiyuhagiye isubiye kwigaragura mu byondo. Imana idufashe dusoreze mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo, niho turi busoreze igice cya 11 murongo wa 13. Rwandiko rwandikiwe Abaheburayo igice cya 11 murongo wa 13, hanyuma tusobanure amagambo ko Umwuka ashaka. Abaheburayo 11:13 haravuze ngo abo bose bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranijwe, ahubwo babiruraga biri kure cyane bakabyishimira bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi. Abavuga batyo baba berekana yuko bashaka gakondo. Murongo wa 15 niwo nagambiriye cyane. Uravuze ngo iyo baba barakumbuye iyo bavuyemo baba barabonye uburyo bwo gusubirayo. Ariko noneho
barashaka gakondo yo mu ijuru ari cyo gihugu kirusha kuba cyiza. Bashaka gakondo irusha icyo gihugu kuba cyiza ariyo yo mu ijuru. Nicyo gituma Imana idakorwa n'isoni zo kwitwa Imana yawo, kuko yabiteguriye umudugudu. Amen. Ego. Imana ihabwe icyubahiro. Reka ndirimbe, turirimbane namwe niba bishoboka, ababishoboye. Indirimbo ya 41 mu ndirimbo zo gushimisha. Turakoresha piano gusa, ko numva nshaka na akustike cyakora, piano na akustike. Hanyuma tuganira aya magambo numva umwuka wera yashyize muri njye. 41 mu gushimisha. Nasezeranije guhora gukurikira Yesu iminsi yose mure hafi mukiza wanjye mwiza. Singitinye intambara bisose wawumagarikiye, sinashobora kuzimira nimpora kumuka. Singitinye intambara wawumagarikiye, sinashobora kuzimira nimpora kumuka. Ndashaka yuko twibanira nicye Tina.
Abizeye Kristo bavuye mu isi isi bavamo kukwizera Kristo ni imbaraga zigukura mu isi kandi n'isi ikakuvamo kumenya Yesu umuririmbyi yaravuze ngo kumenya umukiza ngo bimbereye umugisha mwinshi ntasobanura urukundo rwe ruranyuzuye ngo umwami ni mwiza ngo ndumva imbaraga nyazo zihora uku kwizera Yesu ni imbaraga zikorera mu bitekerezo zikaguformata zikagukuramo imitekerereze y'isi zikaguhindura nk'uko ijuru ritekereza haleluya kukwizera Yesu ni imbaraga mvajuru zifata umutima w'umunyabyaha zikawuformata agasigara ari zero mu by'isi zikamuha gutekereza nka Kristo
Pawulo yandikira Befeso yarababwiye ngo Imana yarabazuye mukimara kwizera ubutumwa bwiza. Imana yarabazuye ibazurana na Kristo ibicazanya nawe mu ijuru ahantu h'umwuka. Abo baba mu isi ariko isi ntibabemo. Batekereza bice by'isi, isi bayibonera umwanya muke kuko bafite ahandi hantu baba. Ntabwo babinaha, bafite ahandi hantu batuye, bafite ikindi kirere bakoreramo, bafite ibindi bintu bumva bitari iby'inaha, bafite ibindi bintu bakora bitari iby'inaha, bafite gutekereza nka Kristo. Munyikirize amen. Yo, munyikirize haleluya. Narimba kumbuye n'ukuri, nari nkumbuye guhagarara kuri uru ruhimbi. Mwuka wera himbazwe wanzanye. Haleluya. Bitera ubwoba iyo baduhamagaye ngo tuze kubwiriza Inyarugenge. Abanza gatitira kumva icyoke. Kubera ko nyine haba n'ahandi hose hadutera ubwoba, ariko hano hakenera izindi mbaraga. Rero umuntu aba yasetse zamutse imisozi n'ibibaya, wasenze hashoboka n'adashoboka kugira ngo uze kuvuga ibintu bingana n'ibyo Yesu yakavuze ari ku ruhimbi. Haleluya. Biragoye rero kuvugira umugabo uhibereye ariko aradushyigikira. Kumuvugira ahibereye ari gukontrola ibintu byose ntabwo byoroshye, ariko kandi biroroshye mu mwuka. Umwuka biroroshye. Rero aya magambo niyo Yesu yampaye ngo tuze kuganira. Kwizera Kristo kudutandukanya n'isi, kuba tugenye no kugenya kwa kundi batandukanya umwana na nyina, bagakata gutya kwa kundi umwana agasohoka, umubyeyi akabukwe n'umwana akabukwe. Uko niko ubutumwa bwiza bumeze. Bura dutandukanya n'icyaha. Icyaha kimera nk'inyeshyamba kikajya kiza giseseye ku muntu wizeye, ariko ntabwo umuntu aba umuturanyi wacyo. Haleluya. Kwizera Yesu kudutandukanya, gutekereza ibyo mu isi no kumera nk'abisi. Iri jambo dusomye mu gitabo cya Rusi, ni uyu n'umukobwa umwe mu bakobwa b'ibitangaza babayeho mu isi. Hari abantu njya nsoma muri Bibiliya nkumva nshesha urumeza, ariko nakibuka ko babaye intwari zo kwizera, nkahita mvuga ngo nanjye nkwiye kugera ikirenge mu cya Kristo kugira ngo turebe ko tuzicarana nabo muri iri juru bicayemo. Haleluya. Munyikirize haleluya. Umukobwa w'umunyamahanga kazi uva mu maraso mabi yanduye, amaraso y'abakobwa baryamanye na se, abakobwa ba Loti babiri basindishije se basambana nawe, ubwoko bumwe bw'Abamoni ubundi bw'Abamowa. Abamoni, Abamowa. Uyu mukobwa avuka mu maraso mabi yanduye, igisekuru giteye iseseme cy'abana b'abakobwa baryamanye na se. Umukobwa w'igitangaza wahishuriwe Yesu mbere y'uko Yesu aza, imbaraga imwinjiramo. Haleluya. Aba agira umugisha aba hafi y'umugore w'umuheburayo kazi uzimana uri mu ngaruka z'uko bahunze bakava i Betlehemu bakajyamo wabo ngo bahunze inzara. I Betlehemu bisobanura igihugu cy'imitsima, bavuye mu gihugu cy'imitsima inzara yateye, bagiyemo wabo we n'umugabo we n'abahungu be babiri. Agize ibyago uyu Nawome, umugabo warapfuye, abana be b'abahungu babiri nabo barapfa, ariko bapfa bamusigiye abakazana bo muri iki gihugu kibi gifite amateka mabi, Orpa na Rusi. Babana nawe muri ubwo bupfakazi n'abari abapfakazi, ariko uko ari babiri bagira gutekereza gutandukanye. Twese amen. Ibintu byose bibera mu bitekerezo. Kwizera Kristo bibera mu bitekerezo, kandi nta na rimwe Imana yakuremye ngo ube umuntu uri empty, ubeho gutyo gusa
nta kintu kikurimo. Iyo hatakurimo imbaraga z'Imana, haba hari imbaraga z'umwijima zikurimo. Nuko uteye nturi robo, ntaguri igistati kiraho. Oya, hari ubwami bubiri bugukoreramo. Ubwo wahaye agaciro nibwo bugukoresha. Gutekereza kwabwo no kugenda kwabwo, amategeko n'amabwiriza y'umwami wahisemo ni ukuyobora. Iyo muri wowe hatarimo imbaraga y'Imana, haba harimo iyindi mbaraga y'umwijima. Kubera iki? Ntabwo uri Sofia wapi nayo ifite ukuntu ifotora. Yego, aba bakobwa babiri babana mu nzu bafite umugore usa Imana, abaseriva kimwe, abaganiriza Imana kimwe, nyaka Imana ihari. Abaje gusenga, amen. Umunsi umwe Naomi ngo amenya amakuru k'i Betlehemu inzara yashize, harabegeranya, harabaganiriza, harabwira abakobwa beza, mwarakoze kwihangana, ntimwansize, mwagumanye nanjye, mwarihanganye. None namenye amakuru k'i Betlehemu inzara yashize, ndashaka kubasezera, mbashimira uburyo mwihangananye nanjye, hanyuma mugume hano, Uwiteka azabaha undi mugisha, azabaha abandi bagabo. Baramubwira Rusi, aramubwira ngo njyewe ntago wansiga, kuko gutekereza kwanjye kurimo kuransatiriza ko Imana yawe ishobora kuzambera Imana bigakunda. Nubwo aho narindi ntare nyifite, ariko Imana yawe yazambera Imana yanjye. Munyikirize, amen. Guru urugendo rwo guhinduka ni ugutangira gutekereza Kristo, ni ugutangira kumva Kristo, ni ugutangira kumureba kandi ari kure, ni ugutangira kumva imitekerereze ye. Iki gikorwa nta wundi muntu wakiha, umwuka wera niwe ugitanga. Twese haleluya. Biravuga ngo baramuherekeza. Uko bamuherekeza akabwira ati bakobwa beza, nta mugisha w'abana asigaranye, sinababyarira, naracuze, byararangiye, nimwigumire inaha, Uwiteka azabaha undi mugisha. Orupa ngo yumve iyo ngingo niyo abwira nyirabukwe, haramubwira ngo nta kibazo, njyewe ndagiye nsubiye iwacu, ndacyara agakobwa gato, Imana izampa umugisha. Hanyuma wa Imana izahampera umugisha, ngaramusoma asubirayo. Amateka ya Orupa arangiriraho. Iyo wizeye Imana buhoro ubona amateka make. Aha, kuko ingano y'urukundo ukunda Imana ingana n'ingano y'ibyo ubonana Imana. Yego, kansubiremo. Urukundo ukunda Imana rungana n'imirimo uyibonamo. Iyo abandi bayivuze bike, wowe uyivuga byinshi, kubera ko wowe nayo mufitanye amateka. Munyikirize, amen. Rusi nyirabukwe arakomeza aramuhendahenda. Mukobwa sigara, nta mugisha wawe mfite. Amubwira aya magambo twasomye, aramubwira ngo Naomi mabukwe winyingingira kugusiga, ntibibaho, ntago nagusiga. Hari indirimbo numvise uririmba, hari amasengesho numvise usenga, Imana usenga siyo iwacu. Uko utekereza si nk'uko abamowabu kazi batekereza. Imbuto wanyereye ndazikurikirana, nzakurikirana izo mbuto. Imana nishaka umugabo izamunyime, ariko nzakurikirana imbuto wanyereye. Bose bazamenya kubana nawe, bareke ubugome bitabe Yesu. Bose bazamenya kubana nawe, ayo bareke ubugome bitabe Yesu. Naomi ntabiterane yakoresheje ngo abwirize. Naomi nta nibature yagiyemo, yari yibereye mu rugo mu bupfakazi bwe. Naomi nta korale yabagamo, ngo ariko yari yuzuye ikintu cyitwa imbuto. Orupa arazisoma ziramubihira, arazisoroma ziramubihira. Rusi uri gutekereza nk'uko Kristo atekereza, arazisoroma arazirya ziramuryohera. Abantu bose bazamenya kubana nawe, bareke ubugome, niwe imbuto nziza. Munyikirize, amen. Ibintu ntibisaba kubwiriza, ibintu ntibisaba gufata mikrofone ngo ubwirize.
umuntu yakicara muri ofisi ye akera imbuto abanyabyaha bamuri iruhande batarahishurirwa Kristo bakamwizera. Ntibisaba kuba muri korari no kuririmba ijwi ryiza, ntabwo ari cyo bisaba nubwo nabyari byiza, ahubwo bisaba kwera imbuto. Niyo mpamvu Pawulo yaravuze ngo hari icyo nshaka ni kimwe mwa Bagalatiya mwe, ndashaka ko imbuto zanyu zigumaho. Twese amen. Igitangaza cyaje kuba ni ukubona uyu mukobwa uvuka mu maraso mabi y'abakobwa bakoze amashyano, Yesu yiyemeza kuvukira mu nda ye. Igitangaza cyabaye kubera iki? Yagize gutekereza kureba kure, ntareba umugisha wa nonaha, arareba iby'Imana izamugirira ejo, agakiza bikareba none kareba ejo hazaza. Gukizwa ntikugira inyungu none gusa, oya, gukizwa kugira inyungu ejo, kukagira inyungu ejo, kukagira inyungu ejo, kugeza igihe umwuka wo mu mazuru gushiramo agakiza ukakamanukana mu mva. Gukizwa ntabwo tubigira ngo tube inyangamugayo gusa, tuba abagore b'inyangamugayo, tuba abagabo b'inyangamugayo, tuba abakobwa b'inyangamugayo, tubihuze n'umuco w'uko abakobwa bambara neza. Si icyo agakiza kamaze, agakiza kareba inyungu z'ejo hazaza. Ndumva ntangiye gufashwa. Twese amen. Uyu munsi hari igihe bibiha, hari igihe bibiha uyu munsi agakiza ukagashomerana, ubwo ntibibishye. Hari igihe bibiha agakiza ukakabamo ugatinda kubona umugore, ubwo ntibibishye mu isi y'umubiri. Hari igihe bibiha ugakenana agakiza ugakodesha inzu 30, 40, Imana ireba. Hari igihe agakiza gatuma ubuzima tubayemo butaturyohera none, ariko ikiza cyako umunezero wako nturi none. Ikitubera cyiza, ibyishimo byako ntibiri none, dutegereje. Agakiza diplome wayitunga ukayimarana imyaka 10, icyongereza ukakibagirwa, igifaransa kikagenda, imiryango ikakureka, ukabihirwa kandi ugafite. Agakiza wakagira ugacuruza ugahomba kandi ugafite. Agakiza kemera umuntu bamwirukana mu kazi kandi ari inyangamugayo mu mico n'imyifatire. Ndamuzi ejo bundi yaranyandikiye arambwira ati ejo banyirukanye ngo nanze gusenga Bikira Mariya. Akorera mu kigo cyemera nyine bari bene wacu, cyemera biriya nyine byo bya bene wacu. Arambwira ati banyirukanye, ati none ubu ntangiye gusaba. Agakiza ndambwira ngo komera. Agakiza karabyemera ukanyura muri iyo nzira shaje iriye. Umuntu ashobora gukizwa akaba ingumba ukamara imyaka 3, 4, 5 usenga neza nta cyaha wakoze kakagukanda agakiza. Ariko hari indirimbo abarokore turirimba, munyikirize amen. Vugutira kandi unshure inka mbazi mvemo, umindure n'icyuma cyawe urukoresha, umindure n'icyuma cyawe agakiza karagufata uri umuntu w'umugabo kakaguhonda amaboko kakayavunagura kakakugira nk'umuntu w'injiji, kandi gutera ikofe wabishobora.
uri muzima rwose ufite imbaraga ko kakagufata kakagusimplifya kakagushyira muri mayinazi kakagushyira ahantu udashobora no kwikoma kandi uwo mugabo karakumanura kaba muto bakakubwira ibyo bashaka kandi ukijijwe gakiza karagufata gakiza iyo wamaze gutandukana n'isi kugira ngo aho kugira ngo ube muri iyo ofisi ukora ibya soka soka ugende soka ugende so ni imbaraga z'agakiza agakiza karagufata wamufashe neza ufite n'ibimenyetso simusiga by'uko yaguciye inyuma agakiza ubifite ufite ibimenyetso biriri iyo bigaragara kakakubwira ngo subutu ceceka barwana bucece izo ni imbaraga z'agakiza zidutandukanya n'isi abandi basakuriza twe turahacecekera abandi bavugira isi nduru si yavuganye natwe abandi babona ko bicitse niwe tuba tubonye umwanya wo gusenga tuba tubonye uburyo bwo kwegerana n'Imana aho niho umurimbyi yavuze ngo mubwire byose bikugoye Imana iragukunda ntabwo izaguhana izo ni imbaraga z'agakiza nafashijwe mwene gitare kwese torero haleluya hari igihe imibabaro y'isi iza bagasoma dosiye z'abandi bakazisoma iyawe bakayitaruka agakiza kakakubwira ngo ceceka abandi bakabazamura ureba kumbe bafite inzira byanyuzemo bafite uko babayeho bafite undi mwami bakorera gukizwa bikaganira nawe kakubwira ngo aha ntagaraho kuvugira hano baracece ndashima Imana ko muri kunyumva haleluya haleluya agakiza isi imbaraga n'imbaraga zikura umurimo wabo zikamujyana i Betelehemu nta bimenyetso afite zikuvanimo wabo sikakujyana i Betelehemu hari nta bimenyetso na bike ufite umuntu yakubaza ngo uri kujya he ukambwa ngo ndi kujya i Betelehemu ukurikiye ndese nkurikiye Nawomi afite iki se ntacyo afite umugore watangiye kuvuga ngo njyewe ntimukanyite Nawomi munyite Mara kuko Uwiteka yampaye ibisharira kumukurikira umwanditsi Yesaya yavuze ijambo rikomeye yaravuze ahishurirwa Yesu munyikirize haleluya yaravuze ngo ndimo ndamubona umunyamibabaro wamenyereye ntimba mu maso ye ameze nk'uwasuzuguwe ntago ari uwakwifuzwa ariko ibyishimo bye arimo arabireba mu itorero gukurikira Yesu tumukurikira ari ibintu bimeze nk'ibidafite ishusho ariko imbaraga z'itorero zikaduhesha ibyishimo ngo yari umunyamibabaro wamenyereye ntimba ngo abantu batekereje yuko ngo yakubiswe n'Imana agacumitwa naya abantu ariko ni ukuri n'imba zacu nizo yishyizeho imibabaro yacu niyo yashenjaguriwe ngo yashenjagure ibicumuro byacu byose gukurikira uwo munyamibabaro urumva byoroshye kumukurikira urumva byoroshye bisaba gukura manarize ukikorera umusaraba we bisaba gukura manarize ugakuramo imibare myinshi wize n'icyongereza ukamanuka ugakuramo kuba ufite etaje ugakuramo imyenda myinshi wambara ugakuramo diplome ukamukurikira ntacyo usize ukamukurikira uvuga ngo Yesu nubwo ugaragara nk'umunyamibabaro wamenyereye intimba ariko ubwiza bwawe n'ibyishimo byawe biri mu mbaraga z'itorero waronse
twese amen. Izo nizo mbaraga z'agakiza. Agakiza. Agakiza. Ujya ku mutayeri hano hirya mu mujyi cyangwa n'ahandi mudodeshereza. Ngo ndavuga ku bamama n'abakobwa. Agakiza kakagutegeka uko umubyeyi yambara. Iyo ntagara umuco w'abanyarwanda uwo ngubu, kuko agakiza karenze umuco. Haleluya. Unyikirize haleluya. Agakiza. N'umwarimu mwiza, n'umwigisha mwiza, agakiza. Kakujyana mu ishopu kugura imyenda wowe wijyanye, ujyanye nako, kakakwereka amahitamo. Kakugurira ngo ibi ni by'abana b'Imana, ibi ni by'abana b'isi. Ibyo nibigombera protokole ngo mujyane ngo urabona ngo ubuse ngo ubu nakambarangije ipiresha gute ngo ubuse ngo hejuru ah ibyo ni imbaraga z'agakiza zibitoza agakiza winjirana nako muri bare mu kabari mwagiye mu nama muri mu birori runaka agakiza kakamenya gutandukanya byari na fanta n'amazi iyo bitabaye ibyo uba wibeshye kugafite agakiza kakwicazanya na fiance ukamenya uko fiance bamufata ukamenya uko fiance bamwitaho ariko kandi kakagira limite agakiza agakiza ni indangagaciro zavuye mu ijuru bazohereza inaha ngo tubeho nk'uko ijuru ribayeho amashyi menshi kwa Yesu agakiza ntiwagahuza n'ibyo wize muri biyoloji ntibikunda ntabwo bikunda agakiza ntibagahuza n'ibyo bize muri biyoloji na shimi wapi gafite umwimerere wako kuko iby'amategeko y'isi ahakana hari igihe usanga agakiza akabyemera kandi iby'agakiza agahakana hari igihe usanga amategeko y'isi abyemera bisaba gushishoza ukamenya ngo iki ni icyatsi ubu ni ubururu uyu ni umweru uyu ni umukara agakiza karavuze ngo uyu ni umukara ukamenya ngo uyu ni umukara ubwo nibwo buzima bw'abantu batandukanye n'isi telefone yawe computer yawe igomba kurimo amabanga ijuru ryakora audite rije gusura rigasanga huzuyemo imbaraga z'agakiza abanyumva amen abanyumvise haleluya agakiza izi mbaraga zidutandukanya n'isi ni imbaraga zitubwira ibiryo bivuye mu nzu ya Nebukadinezari byanyuze mu bigirwamana zikabitandukanya n'ibishyimbo n'amazi tukemera kurya ibibi ariko ijuru rigahabwa icyubahiro iyo utaramenya gutandukanya mayoneze n'umuceri n'ifiriti byavuye mu nzu y'ibigirwamana ubyitiranya n'ibyo witekeye kandi byavuye mu buhamya bubi Imana idufashe twese amen ijambo twasomye muri Yohana gatandatu ya minota igiye gushira Yohana gatandatu umurongo wa 65 ni Yesu ari kumwe n'abantu benshi wari umunsi wa kabiri arimo arigisha abantu kubukeye bwashize ngo yari yahaye abantu imitsima bararya n'amafi barahaga abari ibyo biryo ngo bajya gutumanaho bati wa muhungu wa Mariya burya akora ibitangaza muzaze murebe ukuntu atubura imitsima itanu n'amafi abiri abantu bakarya bagahaga abagore basize abagabo mu ngo barabatumira bati muzaze murya imitsima abagore basize abana mu rugo barabazana urumva uwo munsi guhaha byari byoroshye bari bazi ko Yesu ari bwongera agakora igitangaza abatangaga iposho uwo munsi urumva bari baruhutse sibyo se uwo munsi amafaranga y'umunsi rwose bayarekeye kuri momo cyangwa tigo cash n'ahandi babika bava ati mwene Mariya arongera tugaburire baje basanga Yesu yahinduye icyigisho abaratangiye ati nge mutsima wavuye mu ijuru ati ndabizi ko mwaje kurya imigati ariko ni nge mutsima wavuye mu ijuru undyaho ntazagira inzara ukundi bati mu izina rya Yesu urya kuri wowe tuzaryaho iki se kuri wowe
urya umubiri wanjye akanywa amaraso yanjye ntazongera kugira inzara ukundi ntazongera kugira inyota ukundi naho yaba yarapfuye imana izamuzura hafa ngo hari abafarisayo ngo bumva ibintu ari kuvuga ntibihura ntago biri guhura baravuga ati kuva twabaho ntiturarya umuntu amategeko ya Mose ntabyemera bashyiramo analyse za kumbe ibiryo bya Yesu ntibica mu kanwa ibiryo bya Yesu bica mu matwi ntago ibiryo byo mu ijuru ari umuceri na mayonese n'ifiriti ngo binyure hano bimanuke muri appareil digestif no ibiryo byo mu ijuru bica hano bikinjira mu bitekerezo bikajya mu mutima niho Dawidi yavuze ngo nabitse ijambo ryawe amashyi menshi kwa Yesu haleluya ibyo kurya bya Yesu binyura hano baherukana nawe abaha ibyo byo mu isi bagira ngo arongera abaha imigati bagaruka bazi kaje kubaha imigati kumbe basanga uyu munsi aragaburira amatwi bararakara we bagira umujinya wa mbere acaho wa kabiri aragenda ngo bagenda ari benshi ngo ndetse no mu bigishwa ba Yesu nabizi ko yagiraga abigishwa 70 muri 70 akagiramo 12 muri 12 yagiragwamo batatu muri batatu akagira umwe akunda cyane biterwa n'icyiciro cy'urukundo mukunda akagushyira mu mibare ahashaka kugushyira kwatangira kuburana baravuga ngo Yesu urabihinduye ngo yegeranya 12 arabwira ngo mbonye bene wanyu bagiye none namwe murashaka kugenda ndi kubona mu mitima mushaka kugenda uwitwa Petero ngazamura ikiganza aramubwira ngo Yesu twagukurikiye nta mitsi mufite haleluya twagukurikiye nta mitsi mufite twatandukanijwe n'ibyo twibwiraga abari abarobyi twarabiretse abo wasanze ari abakoresha bikuru barabiretse ntabwo twakurikiye imitsima ahubwo amagambo y'ubugingo twarayumvise turayizera amagambo y'ubugingo twarayizeye reka mbabwire imbaraga zidushoboza kugumana na Yesu nitwongere kwishushanya n'isi no gusa nayo hanyuma dusenge iminota yanjye iri kurangira izi mbaraga zadukuye hariya zadutandukanije n'isi ziteye gute zikora gute zimeze zite imbaraga ya mbere idushoboza kugendana na Kristo muri uru rugendo rwo kuva mu isi tujya mu ijuru ni imbaraga yitwa kwita ku ijambo ry'Imana kwita ku ijambo ry'Imana igihe cyose wumvise ijambo ry'Imana ukumva niyo ivuze ukumva ijwi ryayo niyo ivuze nta kabuza ntagura urugendo rukunanira haleluya nta kabuza uru rugendo ntago rugukomerera muri ibyo yavuze ngo mukiza ijwi ryawe numvise ngo rinutira yo yose ngo riranya ngo ra mu mutima ngo numvira ayo mosha haravuga ngo ujye uhora umbwiriza ibyo kuntinyura kandi uhora untegeka uvuge ngo nanjye nkumvire murengezi wanjye nizera izi mbaraga ziri jambo ntago ziguhamagara ngo usubireyo ahubwo iyo ziguhamagaye iyo wumvise iri jambo uza uje ntusubire inyuma haleluya ntushobora kubona imbaraga zigusubizayo mwanditsi w'Abaheburayo yavuze ngo iyo bashaka gusubirayo ngo bari bafite uburyo jambo ndarikunda ngo bari bafite uburyo bwo gusubirayo ngiyo babishaka bari gusezera bakabwira Imana ngo ibyawe biragoye ntitwabigumamo ngo ariko hari impamvu ituma bakomeza bakagenda rya jwi ryabahamagaye rirababwira ngo nubwo uyu munsi bitaryoshye nubwo uyu munsi bitameze neza ariko nimukomeze mugende ibyiza biri imbere iyo bashaka gusubirayo bari bafite uburyo ngo ariko impamvu ituma badasubirayo ngo barashaka gakondo barashaka gakondo uyu munsi Imana ihumura amaso yacu twongere turebe gakondo bidutera imbaraga zo gukumbura aho tujya munyikirize amen nahoze nsoma amakuru ya Apolo na Mukristo
nahatinze ndanumva amarira arashe. Aprohone yahuye na Mukristo mu gikombe cyitwa mucisha bugufi. Arangije ngo aramubaza ngo uvuye he? Mukristo aramusubiza ngo mvuye mu gihugu rimbukiro. Aramubaza se niki cyaguteye kuhava? Niyihe mpamvu yatumye uvayo? Aramubwira ngo numvise ijwi rimpamagara rirambwira ngo nive muri iki gihugu kigiye kurimbuka. Kandi kuva uwo munsi mbyumva nahize umushyitsi numva ngize ubwoba ntinya kuzarimbukira muri iki gihugu nkurikira iryo jwi. Munyishyirize amen. Aramubaza ngo mbese ko kunkorera byari byoroshye kandi ko ibihembo byanjye biza vuba, niki cyatumye utagumana nanjye? Mukristo aramureba aramubwira ngo kugukorera ntibyari byoroshye kuko imico wanyanduje n'uwo wagize we byari bindemereye. Amubwira akantu keza, aramubwira ngo ariko ibyo wabinkoresheje nkiri umwana, wabinkoresheje nkiri umwana uramfatirana ntaramenye ubutumwa bwiza, ariko maze kumva ijwi nafashe umwanzuro wo kuva mu gihugu rimbukiro. Aramwe mese uwo mwami nyiricyo gihugu uri kujyamo kari umwami mubi, abamukorera katajya abasura ngaze no kureba uko bameze. Urumva witeguye gukorera uwo mwami kweri? Mukristo aramubwira ngo umva ni umwami mwiza. Aramwe atumva ngo ubwire cya kabiri, uwo mwami wanyagira inzigo n'inzika, iyo wamucumuye harabigucyurira. Mukristo aramubwira turamubeshyeye. Apolo wana tereka nkwibutse ibyo wakoze. Aramubwira ngo cyagiye ugeze mu Isaya ngahinda gasaze ngo warasayaguye ngo ugire intimba n'agahinda ngo kuko Isaya ngo rikuruhije ngo wumva wanakisubirirayo. Aramubwira ati icyo cyaha baracyanditse mu ijuru kandi uri mwami wanyagira inzika. Amubwira icya kabiri, aramubwira ngo kera ngo uri kuvuga ngo ubuhamya bwawe ngo uvuga ahantu Imana yagukuye ngo ushyiramo n'akantu k'ubwibone no kwibonekeza ngo kandi uwo mwami wanyu arabyanga. Mukristo ati komeza uvuge. Aramuganiriza amwibutsa iby'intege nke. Aramubwira ati cyagiye ugeze ku musozi wo kuruhukiraho wibagiwe umuzingo wawe w'igitabo uwibagirirwa mu nzu usubira inyuma, ati ibyo nabyo umwami wawe yarabyanditse kandi ntazabikubabarira. Ngo Mukristo aramureba aramubwira ngo Apoloni we uvuze bike ukurikije ibyo nakoze, ariko uyu mwami nyine iki gihugu ndi kujyamo akunda kubabarira, akunda kubabarira. Mbese ayo mashyina ya Yesu ngo tuyakomere icyarimwe. Akunda kubabarira, akunda kubabarira. Apolona aramubwira ngo nushire uburakari ngo ndi kubona umfitiye umujinya, ngo nushire uburakari ngo wongere utekereze ngo ibyago bizakubaho muri iyi nzira, ngo umenye n'akaga ka bene wanyu bagiye bahura nako, ngo uyu mwami wanyu ahemba n'abishaho, ngo uzi ukuntu abantu bamukoreye ngo yabahembye urupfu, ngo bamwe babishe babakuyemo impu ngo abandi babagaburira inyamaswa ngo abandi babashyira mu nzu z'imbohe babicisha inkota. Mukristo aramureba aramubwira ngo nkubwira Apoloni we igituma umwami wacu ahemba imibabaro ngabagerageza urukundo rwacu nawe, ngabagerageza abantu be ngarebe uko bamukunda, mundekere n'umwami wanjye. Haleluya, mundekere n'umwami wanjye azemera mbinyuramo. Ariko iherezo yaramubwiye ngo nubwo banyura muri iyo mibabaro bagenda ngo ariko iherezo ryabyo ibihembo byabyo ngo bitandukanye n'ibihembo utanga. Apolona aramubwira ati azaguhemba po birashoboka ko yaguhemba, ariko ahemba atinze. Mukristo aramubwira ngo nubwo ahemba atinze ariko ibyo ahemba biraramba, ibyo ahemba biraramba, ibyo ahemba biraramba. Mwami mukorera ahemba atinze ariko ibyo ahembye bimara iminsi, ibyo ahembye. Zafata ibimugisha Imana bigira impamvu yo kuyegera, nzaririmba izo kunesha ngeze ku musozo w'urugendo, ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zibifatika, ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zibifatika. Erega agakiza kawe Yesu kampinduriye ubuzima, wangize icyitegererezo cyuhiriwe
hagati y'ibimiga bamwe barunamye barakwa ariko twebwe turemye ibihe bizasimburana bizasanga nkomeye icyiza cy'umunsi mwiza ugusigira inkuru yishimye nakuye amaso ku by'isi nayerekeje kubiri hejuru ntabwo nsicuza kugukurikira mfite impamvu zibifatika ntabwo nsicuza kugukurikira mfite impamvu zafata ibimunyisha imana bigira impamvu yo kuyenge nzaririmba isoko neshe ngeze ku musa ntabwo nsicuza kugukurikira mfite impamvu zibifatika ntabwo nsicuza kugukurikira njye mfite impamvu ntabwo nzicuza kugukurikira njye mfite impamvu zibifatika hari abana b'abahungu b'ibitangaza muri bibiliya barantangaje ndumirwa abana b'abahungu bibiliya yita benerekavu benende benerekavu umvise ijambo ngo babwiwe na sekuru ngo witwa rekavu arabicaza arabaganiriza arabwira ngo hari ibintu nzi byinshi Imana yanga ariko reka mbabwire kimwe umwuka yampishuriye arababwira ngo Imana izirana n'abantu banywa inzoga batise ko ntaho byanditse mu mategeko ya Mose arababwira ati ibyo nabihishuriwe n'umwuka hago mu ijuru babyemera kandi nimwitwara neza ku Mana iri jambo mvuganye namwe rikaguma muri mwe mbarahiye Uwiteka muzagumana ubutambyi iteka ryose reka barapfa ariko ijambo ntiryapfa reka baragenda sekuru waba bahunga arapfa ariko ijambo yavuze rigumaho musumye umuhanuzi Yeremiya Imana iramubwira ngo ndashaka kukwereka abahungu b'indashyikirwa bazi gufata icyemezo bazi ibyo barimo bazi umwanya barimo ndashaka kubakwereka abahungu ntarabona mu kabari bafite imbaraga zo gutandukanya abishyari n'amazi Imana iramubwira ngo barantangaje ariko nawe ndagira ngo bagutangaze hanyuma fata inzoga vino ibira uyishyira mu kibindi uyijyane mu rusengero ku ruhimbi ubahamagaze urebe ngo baragukorera ibitangaza Yeremiya abwira Imana tugiye gutuma mvangirwa Imana iti ntago uvangiwe se turacyari kumwe torero munyikirize haleluya munyikirize haleluya arabatumisa baraza ngo bagere mu rusengero nk'uku ku ruhimbi ngo basange ikibindi cyuzuye inzoga ibira aricara nk'umuhanuzi mukuru umuhanuzi wubashwe harabwira ngo Imana yavuganye nanjye ngo munywe inzoga iyo Yeremiya 35 baramwitegereza baramwira ngo mu gice cya mbere wahanuye neza mu cya kabiri ubikora neza icumu bikora neza muri 20 uhanura neza turumva ariko hano muri 35 uravangiwe Yeremiya dufite itegeko dufite ijambo twumvanye sogokuru wacu rivuga ngo kirazira ko umuhogo wacu uzinjiramo vino genda uyibwire iyo mana uyibwire ngo twebwe imihogo yacu twayitoje kunywa igikoma tuyitoza kunywa ji tuyitoza kunywa icyayi tuyitoza kunywa amazi ariko vino ntijya yinjira hano genda uyibwire ngo ntibibaho ntabyo dukoze Imana iravuga ngo voila
Voilà les garçons. Ugomba gutera Imana ishema kugeza igihe ivuze igifaransa kaba ngo voilà. Igifaransa kiraryoha kurusha icyongereza niko njya mbyumva. En tout cas. Gira abamarayika ati mwababonye abahungu. Hallelujah. Ababonye abahungu banza kunywa inzoga kandi babihanuriwe. Ariko ubu ADEPR ikomoye ikavuga iti ngo ni kuvuga bene wacu bibina. Bagahita bazana amakontineri yuzuye byari hano hirya. Bakavuga bati turabakomoreye mwese mwinywere. Kijya munda n'icica, icica n'ikiyivamo. Benshi babyiga abandi barabimenyereye. Baba boroso yabyukaga. Benere kabo baravuga ngo nubwo Imana yadukomorera hakagira ibyikuraho ariko twebwe twumvise indahiro. Tufite ijambo ryahanuwe rituma tudakora ibi nubwo amategeko y'idini yabikomora ariko Imana twumvise hidushobora yavuganye natwe niyo kwizerwa ntabwo dukiranuka kubera idini dukiranuka kubera agakiza amashyi menshi kwa Yesu ntabwo dukiranuka kubera amahame y'inaha dukiranuka kubera amahame yo mu ijuru ibyo yavuze Imana nibyo dukurikiza ibindi byose byashyizweho n'abantu intumwa zabwiye abazi kubitaga zirabwira ngo ariko aho kugira ngo twumvire Imana mwebwe tubihorere ko tubona ari byo byiza mwakomeje mukadukubita ariko tukubaha Imana ngo babahate ibidukikije barabakubita koko Imana ikagira bikavuga iti vora babadihe ariko muri abanjye wakemera ugakurikiza ijwi wumvise ugakurikiza Imana yaguhamagaye ariko amategeko n'amabwiriza by'ijuru ntubiviyure ugakomeza ugakiranuka munyikirize amen. Icya kabiri imbaraga ya kabiri ari nange gusorezaho ndabona amasaha nahawe arangiye imbaraga ya kabiri idushoboza muri iyi nzira itujyana mu ijuru yadutandukanije n'isi tukaba abana b'Imana ni imbaraga yitwa kwirengera ingaruka z'umuhamagaro kwemera ingaruka z'umuhamagaro ibi iki ni cyo abarokore benshi baguyemo benshi umuntu umwe yari yarasezeranye n'Imana abwira Imana ngo Mana nungirira neza ukangirira gutya na gutya nzagukorera ageze ahashyiramo kondisiyo urumva iyo turi gusezerana n'Imana hari ukuntu tuniyorohereza abwira Imana ngo ariko Mana ngo ntuzemere ko nyura hano ngahantu ndabona handushye kandi uri mu muhamagaro iyo uri mu muhamagaro wemera ingaruka zawo kuko ijwi ryaguhamagaye ringana n'imbaraga zizakurindira mu muhamagaro amen. Imana yaguhamagaye ntiyaguta mu nzira ntibibaho kuko n'Imana idatangiza proje ngo iyireke itarangiye iyo wihanganiye mu muhamagaro imbaraga ziyaguhamagaye zingana n'imbaraga ikoresha ikurinda uvuze haleluya aranyumvise reka nsubiremo aka kantu imbaraga z'Imana yaguhamagaye mu muhamagaro zingana n'imbaraga z'ijwi ryakuvanye hahandi waruri izo mbaraga ziri balance zirareshya Imana ntiyakora ibintu igice Imana ikora ibintu byuzuye bena ba rero baba mu ngaruka z'umuhamagaro ariko biringiye bahamagaye batandukanijwe n'isi sibo bariho ahubwo ni Kristo uriho muri bo
Paul yaravuze ngo none ubusinge uriho ahubwo ni Kristo uriho muri nje ibyo nkora byose nkiri muri uyu mubiri mbikoreshwa nuko nizera uwamfiriye akazuka icya gatatu ari cyo nsohoreza aba bantu batandukanijwe n'isi bagira imbaraga ziremerera ibihe ndavuze ngo aba bantu batandukanijwe n'isi bagira imbaraga ziremerera igihe igihe ntago kibarusha imbaraga ahubwo bo barusha imbaraga igihe atawe haleluya none ibintu mfite byose ntabwo nyigundira ibyo ntu Nanjuka nibyo wanyimika nk'abumwami w'ishyaka rinini rite bimbata icyacuza sinabikunda ahubwo niragi je Yesu mukunzi wanjye abantu batandukanijwe n'isi haga ibihe bibaremerera bagira imbaraga zirenga ibihe bagenda buri sisiteme y'igihe cyangwa se imbaraga za sisiteme y'isi ntago zibafekta ntago zibagiraho ubushobozi ahubwo bafite imbaraga zishobora guhindura ibihe uretse ko byabaye diriwe ubundi ibintu by'agakiza byabaye diriwe byajemo amazi menshi uretse ko byajemo amazi menshi bikaba byarivanze ariko ubundi bihe ntibyakaducanze twagakwiye gucanga ibihe uretse ko byajemo abametisi benshi ababyitiranya abasana agakiza n'abadasanako ariko ubundi agakiza gafite umwimerere n'imbaraga zibangamira igihe umwanditsi w'abaheburayo yaranditse aravuga ngo aba baheshejwe no kunesha abami kubwo kwizera batangaga ibitekerezo byabo bikaremerera isi bakabwira isi ngo twebwe tuzabaho nabi ariko tubereho ijuru gutekereza kwabo ibihe ntibyigeze biguhindura ahubwo bari bafite imbaraga zibaseseza mu bihe bagakomeza bakahava badatakaje ubuhamya bwabo niyo mpamvu bitwa intwari zo kwizera bari bafite imbaraga ziremerera ibihe imbaraga ziremerera ibihe n'imbaraga zisa gute n'imbaraga umuntu akizwa ari umukene akazigumana ari n'umukira twara vewiti umuntu agira adakomerwa amashyi akanazigira akomerwa amashyi imbaraga ziremerera igihe n'ahantu imana igutereka ikakugirira icyizere ko utazayihemukira mpereza imana icyubahiro n'ahantu imana igushyira ikavuga ngo uyu mukobwa nimugira umugore azamenya uko abagore b'abakristo babaho n'icyizere imana ikugirira ikagushyira ahantu ku buryo itazajya ihora ihagaritse umutima ngo noneho aragenda haragiye haragarutse n'ahantu imana igushyira ikabiri fiyeri ifite confidence zivuga ngo uyu mukobwa uyu mugore uyu mugabo uyu musore afite imbaraga ziremerera igihe hari abantu baba muri Amerika y'amajyaruguru imana idashobora guha amafaranga kuko amafaranga aba yabonye bashobora kurimbura isi kubera bafite imbaraga z'agakiza ariko imbaraga zisa naho zicuriritse zidashobora kureremerera igihe imana idufashe hari ikigero cy'imyenda imana itaguha hari ikigero cy'imyambaro imana itaguha kubera ko iz'ubwibone bwawe hari ikigero cy'imodoka imana itaguha niyo wasenga ayahe ku misozi ireshya ite hari ikigero cy'imodoka imana itaguha kubera imana izi umutima wawe hari umugore imana itaguha kubera ko ikuzi hari umugabo imana itaguha kubera
uzi hari akazi Imana itaguha kubereza umutima wawe imbaraga zishobora kuremerera ibyo bihe ntushobora kuzibona ariko Danieli umugabo wabaye ku ngomenye afite imbaraga ziremerera igihe arahaba arakiranuka ya Nebukadinezara arayirya ya Belushazara arayirya ya Dari arayirya ni yakuru kubereke afite imbaraga zimwica za hanari agakomeza agakiranuka munyikirize haleluya benabo bafite imbaraga ziremerera igihe ntibahindurwa n'ibihe ahubwo ibihe barabihindura Imana ibaho umugisha kandi bahereza izi imbaraga mu izina rya Yesu Mani wa umugisha kubwo gukomera Imana amashyi Mani wa umugisha duhombe kamaso yacu Petro yavuze ngo birakomeye cyane kubona umuntu yarizeye ubutumwa bwiza nyuma agafata icyemezo cyo gusubira inyuma ngo ibya nyuma by'uwo muntu biba bibi kuruta ibya mbere ngo icyiza nuko yaba atarigeze kumenya Yesu ngibyuwo umugani wabyo umusohoyeho ngo uravuga ngo imbwa isubiye kubirutse byayo kandi ngurube yongiye kwigaragura mu isayo niba kumenya Yesu ko arabateye guhunga mukava mu irimbukiro mukajya mu gakiza nimugumane na Yesu ariko gusubira mu isi mukaba abaforoderi b'ibyaha ntago byemewe ikijuru riri kuvuga ubuzima ubayemo niba ari ubuzima bw'ikinyoma ntago wigeze umenya Kristo kuko Yesu yahinduye arahinduka rwose ariko niba waraje wumva idini ari ryo rizakubera ryiza kumva niwitwa umwadeperi niwitwa runaka ugomba mvuze gutyo kubera ko ari ryo torero ryanjye nsengeramo kandi nkunda ariko ibyo ntibikiza imbaraga zatuvanye mu byaha nizo zitubohora Iba umva ubayeho mu buzima bw'ikinyoma umva wisanisha n'isi mu gasa imyenda wambara isa n'iyabisi imvugo yawe imeze nk'iyabisi ubuzima ubayemo ari ubuzima bw'ibinyoma gusa uzamuri ikiganza ubwire Yesu ngo ntandukanya n'isi ongera uciye umugozi umboshye umutima nezezwa no kuhorwa nkabona uko nkukorera Imana ibaho umugisha ushaka gutandukana n'umwuka w'imo wawe ushaka gukurikira Kristo nkuko Rusi yafashe umwanzuro wo gukurikira Naomi uzamura ikiganza cyawe ubwira Imana ngo mana ndashaka kuva mu buzima bw'ikinyoma Satani yari yaramfashe angira imbata ye cyangwa se nturanakizwa nturizera Yesu bayeho mu buzima bwo gutwaza igitugu n'umwanzi umwanzi agukoresha ibyo ushaka turamenya gutandukanya ibyo ugomba kunywa n'ibyo utagomba kunywa Nuramenya gutandukanya ibyo ugomba kwambara n'ibyo utagomba kwambara ubuzima bwawe n'ubuzima bw'uraho gusa nyine burimo mayoberane na code nyinshi z'umwanzi ari kuzamura ikiganza bwire Yesu bwo Yesu ndashaka kuntandukanya n'isi ngabicyaremwe gishya hano umuntu ushaka kwakira Yesu cyangwa se umuntu wari waraguye ashaka kongera kwegerana n'ijuru azamura ikiganza cye tumufashe gusenga mwuka wera araguhenda hendera muri nje kugira ngo niwumvirijwe niwe nangira umutima abwo hinduke rwose ubicyane mwigisha mbese harabaza mu ibiganza mushaka kwakira Yesu bwa mbere cyangwa se umuntu wari waraguye akagwa akava mu byizerwa atera intambwe azahantu tumufashe gusenga nicyo cyazanye Kristo no kudutandukanya n'isi akaduha ubuzima ndumvaye sanye meza kombu Zimbara Gonje Niba hari icyo Yesu yavuganye nawe muri iri jambo umva hari intege nke zaje mu buzima bwawe uzamura ikiganza cyawe tugufasha gusenga Yanyishu Yanyishu Niba uhari turagutegereje ni karibu Protokoli dufashe niba hari abahari babafashe baze Yanyishuriye Yanyishuriye Oh yeah Wino
mashuti yanjye tugufashe gusenga ntaso nibiteye Yesu yasize 99 ajya gushaka imyeri yarazimiye Nawe turagutegereje ngo ino niwumva ari cy'umwuka wera kuganiriza uze Birashoboka ko wisanishije n'isi umwanzi akakumaramo imbaraga z'umutima Ariko ibiganza bya Yesu birateze ngo nawe bikwakire tegereza zo gukisaba zigati su nabantu bari bakijijwe bakagwa nabo baze ya nyishuri Yesu kuganira n'umutima wawe mbese nta kuntu ujya wisanisha n'isi ukumva ijuru riri kuri kure fata ubuzima bwawe ubuhuze n'ikijuru rishaka wumve ko bikunda kandi ntiwibeshyere mutima wawe ntuwubeshyere amanota ijuru riguha aba ariyo wiha fata ubuzima bwawe bw'ibanga bwa buzima bw'ibanga kwa kundi ubayeho ubihuze n'amahame y'ijuru wumve ko bikunda ubwire Yesu ngo Yesu nkwiye kongera guhinduka umwana wawe nkwiye kwitwa izina rishya nkwiriye kongera kuba icyaremwe gishya imbere ya yanewe za Imana abashumba baze turakuririye nawe ngwino tugusengere ubaye uhari ngwino asubiye inyuma waraguye tari ntambwe humura Yesu aragukunda hari urukundo rw'Imana muri rusengero niba nawe ushaka kwakira Yesu ngwino mwama guhindurira ubuzima ubicyaremwe gishya muri Kristo Ijwi ry'Imana riraguhendahendera muri twe guze wakira ubuzima bwo mwijuru Yanyishuriye Ngwino tujye gusenga ngwino tugusengere Nawe ndiwagukiza nawe ndiwakubohora Yesu Ngwino nakoze cyane dusenge twese duhaguruke dusenge ntabwo urumva ijambo ry'Imana ryavuzwe reka dusabe Pastor Vianney asenge twese duhagaze mwakoze kwizera Yesu mwakoze kumwitaba mwunamuke mufukame neza imbere ya Yesu mwemye mutunamye Yesu abaho umugisha mana nyirimbabazi nyinshi turagushimiye turagushimira uri umwungeri mwiza Uzi intama zawe nazo zirakumenya iyo uvuze intama zawe zumva ijwi ryawe waravuze ngo hari n'izindi intama zitari mu rugo ngo ziri hanze
urava ngo ugiye kuzihamagara nazo zize mu rugo, urava ngo nizihagera uzaziha ubugingo ndetse bwinshi. Abagaragu bawe n'abaja bawe n'aba bari bari mu myanya yabo niho bumviye ijambo ryawe bararyizera. Bumvise ijambo rye bahitamo neza, bamenya kuvuganye nabo, bamenya kurondoya imitima yabo, bamenya kubete gukiranirwa kwabo n'ibyaha n'ibicumuro, bahitamo neza kuza kwicisha bugufi imbere yawe, bakeneye kubabarirwa ibyaha byabo. Turabasengeye ngo ubwo babyemeye, nawe uwezesha amaraso yawe, maraso wavuye ku musaraba i Golgota kubw'ibyaha by'abari mu isi, maraso yo mu rubavu rwawe, ya maraso yo mu mutima wawe, ya maraso yo mu biganza byawe, ayo baguteye mu misumari nta cyaha wakoze uzira ibyaha by'abari mu isi, ya maraso yo mu birenge byawe, ayo wavuye kubw'ibyaha, ayo maraso y'umucunguzi wacu, ayo umuririmbyi yavuze ko ari isoko yose abanduye, keza abanyabyaha bagatungana rwose bakabonera. Turabasengeye ngo ayo maraso ya Yesu Kristo nabeze n'abatunganye n'ababoneza bakureho urubanza rw'ibyaha. Ubahumanure, uhumanure imitima yabo, ko Satani yarayihumanije n'ibyaha byinshi. Uhumanure imibiri yabo, ubeze nk'uko wejeje Yerusalemu ukahatunganya, abari kuweza imitima yabo, kandi uyu munsi ubaha amahoro yo mu mutima. Ayo umuntu abona yamaze kwihana ibyaha, mazina yabo uyakure mu gitabo cy'urupfu, uyandike mu gitabo cy'ubugingo, kugira ngo nuza uhamagana amazina y'abizeye, abangaba n'abazumva amazina yabo bazitabe. Turabasengeye, turabasabiye, ubarinde amajwi ya Satani, amajwi yo kubahagarika umutima, amajwi yo kubakangisha urupfu, amajwi abibutsa gukiranirwa kwabo, agira ngo abihebeshe, tubashoboza gutumbira mu bwami bwawe. Turabasengeye kwifatanije n'abamarayika kunezerwa bene Data bavuye mu rupfu bakaza mu bugingo, kwifatanije n'ingabo zo mu ijuru tugukomeye amashyi menshi kubw'abangaba bumvise ijwi ryawe bagahitamo neza. Turabasengeye kandi turabyizeye ku itorero ribakiye n'ijuru ribakiriye, turabyizera mu izina rya Yesu umwami wacu, amen. Haleluya. Kurikira abadiyakone babafashe. Yego, hanyuma twese duhaguruke, twese duhagaze, hanyuma umwigisha nawe asenge. Ijambo ry'Imana twigishije ni rigari cyane, ishobora gukora ku mpande nyinshi z'abantu bose bicaye hano, abantu bose bakaryisangamo bakagira icyifuzo babwira Yesu. Natuyobore muri ayo masengesho. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, ijambo ryawe rifite imbaraga, ubushobozi bwose. Ni ijambo ry'amugi yombi rifite imbaraga zo kubaga uribwirwa kandi rigakora no kuwa rivuze. Muri ryo harimo ubushobozi kuko ringana na nyiraryo. Rifite imbaraga zo gukiza no kubohora ingoyi zose z'umwanzi. Iryo ryadutandukanije n'isi, ridushyira ahantu umwanzi adakorera, ridushyira muri andru wa Satani atageramo, ridushyira ahantu Imana iba, riratuzura, ritwicazanya na Kristo mu ijuru. Ubugingo bwacu buhishanwa n'ubwa Kristo mu Mana. Turi muri ryo, tubeshejweho na ryo, ni ryo ridutunze, ni ryo ritugize. Si ibitekerezo by'abantu bitugize abo turibo, si ibitekerezo by'isi bitugize uko turi, ahubwo ni imbaraga z'ishapu. Iryo ridushyira mu mwanya ukwiriye dukwiriye kubamo, rikadushyira ahantu Imana ivugira tukayumva, ridushyira mu mwanya Imana ivugiramo tukamenya ko ari ivuze, aho imikorere y'umwanzi y'umwijima itagera, ahantu humvikana Imana yonyine. Aho tuhagezwa n'ijambo ryawe. Asante Yesu. Cingura amatwi y'imitima yacu kugira ngo yumve. Cingura amatwi y'imitima yacu kugira ngo yumve.
yumve kandi yumve ikimana iri kuvuga, yumve ibintu bitandukanye n'ibyo abantu bavuga, yumve ibintu bitandukanye n'ibyo isi iri kuvuga, ahubwo twumve icyo Imana irimo iravuga muri Kristo Yesu. Dushyire mu mwanya ukwiriye aya masengesho y'umunsi, amasengesho yo guhindura icyerekezo. Ahantu Imana itavugira ntitukahabe, ahantu Imana idakorera ntitukahabe, inzira Imana itanyuramo ntitukazinyuremo. Hindura ubuzima bwacu Mana, dushyira ahantu twumva udukonekite n'ijuru, dushyira ahantu hari umurongo wumvikana n'Imana, dutandukanye n'ikindi icyo ari cyo cyose gituma tutumva Imana. Bibiliya ivuga ngo nibumva bakumvira bazarya ibyiza byo mu gihugu, ariko nibanga bakagoma inkota y'Uwiteka izabarya, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Ngayo amahame y'ijuru, nibemera bakumvira bazarya ibyiza byo mu gihugu, ariko nibanga bakagoma inkota y'Uwiteka izabarya. Izarya bafite amafaranga, izarya bubatse amayetaje, izarya bise, izarya batarise, izarya banini n'abananutse, izarya barebare n'abagufi, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Abaga kumva ntibumvire inkota y'Uwiteka izabarya. Ariko Pawulo yandikira Abaroma yaravuze ngo noneho abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho, Imana ihabwe icyubahiro. Iri jambo riherekeresha ibimenyetso n'ibitangaza. Twe kubaho ku bwacu, ahubwo tubeho kubw'ijambo. Abantu bihanganira ingaruka z'umuhamagaro kandi bagira imbaraga ziremerera ibihe, kuko ari byo Imana ishaka muri Kristo Yesu. Tugukomeye amashyi menshi, tugushimira ko ubikoze gutyo.